Hello, hello, my people. In your channel, and Rwanda tutorials. Most of you could have learned how to play AmaBeat, cyangwa se Amapiano, muri face studio. Baby, so cool. Like, share, comment, and subscribe. In this video, yeah, true. Trying to be able to share, cause I know too many rhyme. Baby, so cool. Check out the step. You send your color. Baby, so cool. Cool, chiza. Kwawa bikunze wakunze no beat yumva ko twayikomeza tukayikora arrangement tukayorganiza nkabereka ama effect umuntu agenda ashyiramo beat yose ikarangira yakora comment then nkabakora video y'ubutaha ibereka uburyo beat ya wikora ukanayisavinga buri kimwe ukaba wayaprodinga ukaba wayihuza na vocal y'umuntu runaka y'indirimbo iri hit wenda ukaba wakora remix na remix mujya mubona njya nkora nkaprodinga ukaba wazikora cyo bintu bigusaba gusana ukora comment then ku bantu bashya kuri channel nabashikaza kuri video nakoze mbere zibirika buri step ngiye gukoresha hano zibasobanurira buri step ndi bukoreshe nkora ino beat mwa checking video nakoze bwa mbere mu kareba buri step bibiri woroshye